ladies and gentlemen. It's going down. Here we go, here we go. Ikindi kandi bavuga ko bagomba kumuhundagaza hawo amajwi. Nibutsa ko ubu ngubu bari ku isaha y'isaha munani, abaturage ni benshi ku buryo no kubona hunyura naho biragoranye guturuka mu mujyi. Ni abaturage benshi bagenda baririmba bavuga urwo bakundanya kwa Perezida Paul Kagame, bavuga ko bagiye kumuhundagazaho amajwi. Ndakomeza kugenda n'ubundi mbereka mu bice bitandukanye kugeza tugeze neza rwose kuri site ya Rugarama. Aho ubu ni mu gicuku ku isaha y'isaa 7 n'iminota 54. Turi hano mu mujyi wa Kigali, aho rero tugiye gufata imodoka tukerekeza kuri site ya Rugarama iherereye mu karere ka Nyarugenge. Iyi site ya Rugarama uyu munsi turakiranya kwa Perezida Paul Kagame. Amakuru mvanye hano nuko iyo site ngiri kwerekeza abantu benshi ku buryo hari n'ubwoba bwinshi ko iyo site ishobora kuzura muri iki gicuku. Reka nerekezeyo birumvikana ko imodoka ziraza kuba ari nyinshi nk'uko bibona. Izi bisi n'ubundi zitwaye abaturage berekezayo, zitwaye abaturage berekeza kuri la site ya Rugarama. Ndaherekeje ngiye kugenda muri uyu muhanda tureba uko abaturage bari kwerekeza kuri iyo site ku isaha y'isaa 7:50. Paka tugeze kuri iyo site turebe uko byifashe. Ese abaturage bari kujya kuranya kwa Perezida Paul Kagame, abaturage mu mujyi wa Kigali bagiye gushyigikira umukandida w'ishyaka FPR Inkotanyi nyakwa Perezida Paul Kagame, byifashe bite? Aha kandi nkibutsa ko Abanyakigali bo bariye Karungu baravuga ko gahunda ari imwe yonyine ngo ni 100%. Noneho tariki ya 15 ngo ni ukujya gutora amajwi yo ni 100%. Reka twerekezeyo twumve ibyo abaturage bari kuvuga, turebe uko abaturage bari kwerekeza hariya. Ese abaturage bahari bangana bate? Ko njye amakuru mpuye hano bambwira ko iriya site ishobora kuba yuzuye. Nibyo, reka nerekezeyo ku isaha y'isaa 7 n'iminota 57 mpagurutse mu mujyi. Imodoka ndi guhura nazo inyinshi iz'abashinzwe umutekano zirimo iza polisi ndetse n'izindi. Reka nerekezeyo mugumane nanjye ngende mbatembereza turebe uko abaturage mu mujyi wa Kigali bagiye kwakiranya kuba Perezida Paul Kagame, umukandida umwe rukumbi tugomba gutora tariki ya 15 z'ukwezi gutaha. Mugumane nanjye ngende mbatembereza. Nkuko rero mubibona Abanyakigali ntabwo bigeze baryama. Ubu tuvugana turi ku isaha y'isaa 8 z'ijoro. Abaturage batangiye kwegera amasite aho imodoka zibatwara. Izi n'amakwasteri kugenda batwara. Aha turi ni muri Nyarugenge mu mujyi rwagati. Abahazi ni munsi y'isoko rya Nyarugenge. Ahari site ya mbere iri gutwara abaturage aho bagiye kwakira uyu munsi. Uyu munsi tuza kwakiranya kwa Perezida Paul Kagame muri Gasabo, niho aza kuba yadusuye. Abaturage nk'uko mubibona rero batangiye nabo kugera ku masite yabo ku isaha y'isaa 8. Ngiye kwatembereza aho ndabarwaye hano mu mujyi wa Kigali, bereka uko abaturage babukereye baje kwakira nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Mugumane nanjye. Hanyuma rero hangeze ni Nyamirambo urenze gato kuri 40. Abaturage naho ni benshi n'amadarapo ndetse n'amabisi menshi arimo kwerekeza ahari umuhanda ugana mu Miduha. Niho hari site yindi abaturage benshi n'ubundi bari kuboneraho amamodoka abatwara. Ibintu mu by'ukuri bigaragara ko abaturage batigeze baryama, baravuga ko bagomba kujya gushyigikira umukandida wabo nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Reka dukomeze mbatembereza ngenda mbereka uko ku masite atandukanye hano mu mujyi wa Kigali abaturage babukereye bitegura kujya kwakira umukandida wabo nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Nuko rero mubibona n'ubundi imodoka ni nyinshi zitwaye abaturage cyangwa se zirimo kuberekeza aho bajya kwakirira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa
Perezida Paul Kagame akaba n'umukandida wa FPR Inkotanyi. Byishimo ni byose hano mu mujyi wa Kigali nta nubwo abantu bigeze baryama. Kuburyo rero nk'uko mubyumva n'urusaku ni rwinshi. Modoka, amamoto, abaturage bose bagiye bafite amadarapo ya FPR. Namagambo asingiza umukandida nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'ishyaka rya FPR Inkotanyi. Ndakomeza mbatemereze ku masite agiye atandukanye mbere kuko byifasha no mu mujyi wa Kigali. Nibutsa ko ubu ngubu ni saa munani z'ijoro hano I Nyamirambo. Abaturage ni benshi aho bose bagenda baririmba indirimbo zitandukanye zisingiza ibyiza u Rwanda rugezeho ndetse by'umwihariko umukandida wa FPR Inkotanyi kwa Perezida Paul Kagame yabagejeje muri kadukomeze dutembe Cyangwa rero nkuko mubibona hano muri Nyamirambo muri Nyamirambo abaturage ni benshi aho bagiye gushyigikira umukandida wabo nyakubahwa Perezida Paul Kagame nkuko bagenda rero babiririmba mu ndirimbo zitandukanye baragenda bavuga ibigwi bya nyakubahwa Perezida Paul Kagame byiza yagejeje ku gihugu cy'u Rwanda ikindi kandi bavuga ko bagomba kumuhundagaza aho amajwi nibutsa ko ubu ngubu ari ku isaha y'8 abaturage ni benshi ku buryo no kubona hunyura naho biragoranye guturuka mu mujyi ni abaturage benshi bagenda baririmba bavuga urwo bakunda nyakubahwa Perezida Paul Kagame bavuga ko bagiye kumuhundagazaho amajwi ndakomeza kugenda n'ubundi mbereka mu bice bitandukanye kugeza tugeze neza rwose kuri site ya Rugarama aho tuza kwirebera uko ibintu byifashe nkongera kwibutsa ko aho ndi kugenda hose hano muri uyu mujyi wa Kigali polisi irahari umutekano ni wose abaturage bari kugenda mu muhanda mu mudendezo nta kintu bikanga nk'uko mubibona nge rero nk'ibisanzwe niyemeje ko ngomba kugenda ntembera ibice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali tugenda turi buka abaturage berekeza kuri site ya Rugarama ni ku isaha y'8 abaturage batangiye kugenda kuva ku isaha y'10 z'amanywa bari batangiye kwerekeza kuri site ya Rugarama kugera ku isaha y'8 nimo ndibaza uko kuri site ya Rugarama biza kuba byifashe ariko kandi ndakomeza kuherekeza kugeza babwiye uko ibintu byifashe cyangwa se turebye uko naho bihagaze mu mujyi wa Kigali n'abaturage bari kujya gushyigikira umukandida wabo bakunda cyane nyakubahwa Perezida Paul Kagame umukandida w'ishyaka rya FPR Inkotanyi nanjye rero ndimo nderekezayo 5-5 dukomeze kubana kugira ngo murebe uko muri iki gicuku byifashe hano mu mujyi wa Kigali tumaze iminsi kandi n'ubundi tubere kuko mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda byifashe aho twahereye Musanze tujya Rubavu uyu munsi twerekeje Ngororero ndetse na Muhanga n'ejo mumbabarire kuko twageze ku munsi wa kabiri aho nyakubahwa Perezida Paul Kagame aza kuba ari mu mujyi wa Kigali nkwibutsa ko kandi hano mu mujyi wa Kigali usibye n'abaturage wenda bari kwerekeza kuri site zitandukanye bari kwerekeza kuri ino site ya Rugarama abaturage rugenda basanga mu magroupe aho bahagaze bafite amadrapo ya FPR Inkotanyi babyina indirimbo ndetse banasingiza umukandida nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'ishyaka rya FPR ndakomeza kugenda rero mbere kuko ibintu byifashe muri uyu mujyi wose hanyuma rero nk'uko mubibona ubu turimo turerekeza kuri site nyakubahwa Perezida Paul Kagame baza kumwakiriraho ni site ya Rugarama urabona ko abaturage ntabwo bigeze baryama aho bose bavuga ko bagiye kwakira nyakubahwa Perezida Paul Kagame umukandida wabo n'imodoka nyinshi zindi imbere ndetse n'izindi inyuma bose baragenda baririmba ibyiza mu by'ukuri u Rwanda rumaze kugeraho babigezweho na nyakubahwa Perezida Paul Kagame kuri ubu ngubu unahagarariye
cyangwa se watanzwe n'ishyaka rya FPR Inkotanyi kugira ngo yongere kurihagararira muri aya matora twitegura ejo bundi. Abaturage bose baravuga ko gahunda ngo nimwe yonyine no gutora tano. Reka dukomeze mbereka mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali uko byifashe iri joro ryose. Ngo murabibona kabisa abaturage ko barimo berekeza kuri site ya Rugarama muri iri joro saa munani z'ijoro. Abaturage ni benshi mu muhanda aho nanjye ariho ndimo kwerekeza ngenda mbereka uko byifashe. Turaza no kwerekeza mu bindi bice turebe uko abaturage barimo kwitegura cyangwa se uko bari kwerekeza kuri iyi site aho bagiye guhura na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Urugendo rugikomeje ngira nk'uko mubibona murabona ko abaturage n'ubundi baracyari benshi aho bamwe bagiye banafunga imihanda. Ngo murabibona ko abaturage ni benshi aho bose arimo kwerekeza kuri iyi site ya Rugarama. Uyu munsi mu masaha make cyane nibwo bakiranye kuba Perezida Paul Kagame rero nk'uko nabibasezeranije no kugenda mbatembereza mbere kuko mu mujyi wa Kigali byifashe mbere kuko abaturage babukereye bitegura cyangwa se berekeza kuri site bajya kwakiriraho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akaba n'umukandida w'ishyaka rya FPR Inkotanyi. Ngira nk'uko mubibona abaturage ni benshi cyane mu muhanda aho bose rero bavuga ko bagiye kujya gushyigikira umukandida wabo nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Guko rero uko bimeze reka njyewe nkomeze mbatembereze aha tugeze naho bita mu miduha werekeza rero n'ubundi kuri iyo site ya Rugarama. Abaturage ni benshi cyane mu muhanda irango murabibona uko ibintu byifashe. Nakomeza kugenda batembereza rero mbereka uko byifashe hano mu mujyi wa Kigali. Ndaza no kugenda nerekeza mu bindi bice bitandukanye ngenda mbereka uko byifashe. Nibutsa ko aya masaha ni saa munani n'iminota 38 abaturage batigeze baryama bavuga ko bagomba kujya gushyigikira umukandida wabo ari nako bagenda baririmba indirimbo zitandukanye zivuga ibigwi umukandida wabo zivuga ibyiza yabagejejeho muri make nuko byifashe. Ni round update rero nk'ibisanzwe na makuru tuba tugenda tubagezaho muri iyi minsi ari kwibanda cyane ku bijyanye n'ibikorwa byo kwiyamamaza ni ku bakandida batatu aho rero bazahatanije undi tariki ya 15 ariko abaturage nk'uko mwakomeje kugenda mubyiyumvira mu ndirimbo bari kuririmba baravuga ko bo nta handi ni kugikumwe nta wundi mukandida bagomba gutora utari nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Nge nk'ibisanzwe icyo niyemeje muri iri joro ni kugenda mbatembereza mbere kuko byifashe kugera ngeze kuri site ya Rugarama tukareba uko abaturage babukereye abaturage bamaze kwagera uko bangana. Gusa abaturage bari hano mu muhanda n'ubundi baraduha ishusho y'ibyo tuhasanga ni benshi kandi amakuru mfite nakomeje no kugenda nkurikirana nuko abaturage batangiye kwerekeza hariya kuri ya site ya Rugarama kuva ku isaha ya saa moya yewe ngo na saa kumi z'amanywa ku munsi w'ejo bari batangiye kwerekeza kuri ya site. Ni abaturage benshi
gero ndakomeza kugenda n'umundi mba kurikiranira kugera tugeze kuri iyo site nkuko nabibasezeranije nk'ibisanzwe. Ladies and gentlemen, it's going down. Here we go, here we go. Umuryango wa FPR wasimbutse. Ngo rero nkuko mubibona turimo turasatira site ya Rugarama, abaturage ni benshi cyane kabisa, ku buryo no kubona inzira none bitangiye kugorana, ibyo bigiye gusaba ko dushaka duhagarara ubundi tugakomeza kuherekeza natwe tugenda n'amaguru. Ngo murabibona neza ko rwose abaturage ni benshi aho bose berekeza kuri site ya Rugarama. Gahunda ni imwe, ni ukujya gushyigikira umukandida umwe rukumbi, nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni umukandida wa FPR. Ndakomeza mbakurikiranire kugera tugeze kuri iyo site nkuko nabibasezeranije 5-5. Hanyuma rero nk'uko mubibona n'inzego za polisi zirahari, nazo ziherekeje bano baturage benshi. Abapolisi benshi, n'imodoka nyinshi zabo nazo ziri hano hafi ya site. Ndetse rero ntabwo byemeye ko naba kamera, ariko ni ruhande rwanjye baruzuye ni benshi. Aho rero bari kumwe n'abaturage babacungiye umutekano ku buryo berekeza cyangwa se bakomeza ibikorwa byabo mu mahoro. Ngenda komeza n'undi kubakurikiranira nk'ibisanzwe. Aha rero tukaba tugeze kuri site ya Rugarama. Nuko mubibona imodoka nyinshi zari nyiza, abashinzwe umutekano zirimo polisi cyane cyane n'abaturage. Reka dukomeze noneho twerekeze neza kuri iyo site turebe ko byifashe, ubundi nk'ibisanzwe turaza n'undi gukomeza kugenda tubagezaho amakuru yose ashoboka kugira mu gitondo. Byiyumvira ko abaturage bose arimo kuvuga ko baje gushyigikira umukandida wabo PK, banaririmba indirimbo zitandukanye. Mu buryo busa n'ubutunguranye, parikingi kuyibona biragoye kubona parikingi, ku buryo binsabye gusubira inyuma nabashije kugera kuri site ya Rugarama, kubera ko abapolisi batubwiye ko parikingi itakibashije kuboneka. Birumvikana ko hashobora no kuba hamaze kuzura, ntabwo bikunze, ariko ngere nageze neza neza mu marembo yaho nyakubahwa Perezida Paul Kagame baza kumwakirira. Ndetse nk'uko mubibona abaturage ni benshi, ku buryo no kubona inzira bigoranye. Nge rero naho urugendo rwanjye rugarukiye, ntabwo mbashije kuhagera neza, ariko kandi murabibona ko abaturage bitabiriye ku bwinshi. Saa 8:53 site ya Rugarama yamaze kuzura, imodoka nta parikingi, ndetse rero n'abaturage ni benshi ku buryo buzuye. Bose baragenda bavuga ko bagiye kwitorera umukandida wabo bagiye gushyigikira, bazanatora tariki ya 15 nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Nk'uko rero uko bigenze nuko bingendekeye, ntabwo mbashije kuhagera kubera ko hamaze kuzura. Ndetse rero n'abaturage bari kuzamuka n'amaguru nabo ni benshi, amamoto. Nuko byifashe mu mujyi wa Kigali, nuko nyakubahwa Perezida Paul Kagame bamutegereje aho site yamaze kuzura ku isaha y'8:00. Site yuzuye, imodoka nazo nta parikingi. Abaraza mu gitondo birabagendekera gute? Ibyo ngibyo turaza kubibagezaho, ariko igihari nuko site zo zamaze kuzura. Ikindi kintu mabonye nuko umutekano nicyo cya mbere. Imodoka za polisi zari nyinshi n'abapolisi benshi cyane, aho rero bari kugenda bacungira umutekano abaturage. Ntabwo rero n'ubundi binkundiye ko nakomeza kuzenguruka mu bindi bice byo mu mujyi wa Kigali, ngo ngende mbereka uko abaturage biteguye cyangwa se bari kwerekeza kuri iyi site ya Rugarama. Ariko kandi nk'uko mubyiboneye, mubashije kubona ishusho, ni ishusho y'ikiri bube mu gitondo. Ni abaturage benshi bamaze no kuzuza iyo site,
ku isaha y'8 z'ijoro 5 kuri 5 rero reka ngembe mpini yahangaha ibijyanye n'uru rugendo nari nabemereye rwo kugenda mbatembereza mbere kuko mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bagiye kwakira nyakubahwa Perezida Paul Kagame nk'umukandida wabo rukumbi kandida wabo rukumbi kandi bagomba kuzatora tariki ya 15 z'ukwezi gutaha imodoka cyangwa se moto mubona n'ubundi zizamuka niho zerekeza ikindi kandi ni uko mu mujyi wa Kigali udutsiko niko nabyita ni utuntu tw'amagrupi tw'amatsinda mato mato nabo rero barimo kubyina bavuga ko bagomba gutora nyakubahwa Perezida Paul Kagame abandi babona benshi cyane aho baririmba indirimbo zisingiza umukandida nyakubahwa Perezida Paul Kagame 5 kuri 5 rero mugumane nanjye reka ibijyanye n'aya makuru yo kubera kuko abaturage bari kwerekeza kuri site ya Rugarama kujya kwihitiramo neza gushyigikira umukandida wabo ngoku nitahiye rero ntashye amara masa ntashye nabashije kugera kuri site ya Rugarama kubera ko abapolisi batubwiye ko parikingi yamaze kuzura ibishoboka mushobora kwinjira muri site ya Rugarama n'imodoka ndetse rero n'abaturage bari benshi ku buryo n'ubundi kuba nabasha kuhinjira ngo ngere imbere kamashusha asa neza n'ubundi ntabwo byari gushoboka nuko bimeze site ya Rugarama yuzuye ku isaha y'8 z'ijoro n'abaturage benshi cyane bagiye kuranya kwa Perezida Paul Kagame bishoboke ko wenda inzego z'umutekano cyangwa se n'ababishinzwe baraza kureba uko iyo site abaturage bandi bari baza kuko n'ubundi aho nagiye nyura hose ndimo gutaha n'abaturage benshi barimo kuherekeza baraza gushakisha ukuntu iyo site bayongera cyangwa se bashakisha uburyo batunganya ibijyanye n'amashusho n'uburyo bw'ikoranabuhanga ngira murabibona ni bisi nyinshi ziri guhura izi bisi zose turi guhura ku isaha y'8 n'iminota 4 zose ziri kwerekeza kuri la site baraza gushakisha uko nyakubahwa Perezida Paul Kagame abaturage baraza kuba bahari n'ubundi baza kumukurikira bakanamureba neza kugira ngo bakomeze kumushyigikira kandi gahunda ni imwe nk'uko mwakomeje kugenda mukurikira abaturage baravuga ko gahunda ari imwe yonyine ni imwe gutora itariki ya 15 ko bimeze ntashye ntageze kuri site ariko nta kundi n'abaturage benshi bavuga ko bashyigikiye nyakubahwa Perezida Paul Kagame umujyi wa Kigali nibutsa ko azasura site ebyiri zonyine ya Rugarama ndetse na Gahanga ubwo abatari bubashe kubona nyakubahwa Perezida Paul Kagame uyu munsi n'ubundi tugomba kuzindukira i Gahanga kare kare cyane ubwo rero ibikorwa byo kwiyamamaza bizaba biri kugana ku musozo komeze mugire ibihe byiza ngi 5 kuri 5 turaza gukomeza kubana nk'ibisanzwe no mu yandi makuru tuba tugenda tubagezaho umunota ku wundi.